uwo musasi wasanganye uyu mwana n'ubwa mbere wari umubonye, ntabwo waba warakurikiranye aho umusazi avuka se kugira ngo byibura bizorohere umwana mu gihe yaba akuze kuzamenya n'inkomoko ya nyina? Kugeza kuri iyi saha ntabwo ndamenya aho uyu mwana akomoka, naho uwo musazi akomoka sindahamenya. Ubwa mbere mwari muhuye? Nibwo bwa mbere nari mubonye. Basi se iyo usubiye aho wakuye umwana uwo musazi ntabwo umubona? Uwo musazi iyo mpageze ndamubona, ariko noneho mu kumubona kwe ampisha amaso, nta nubwo ashaka kugira ngo andebe mu maso. Nyemenya ko ari umusazi nuko kuwa mbere yamushyize muri kaburimbo, wakajya amuryamisha muri kaburimbo ngo imodoka zimuceho. Abanyonzi baramuterura bamujyana kuri polisi, bamugejeje kuri polisi abatera amabuye. Abateye amabuye umwana baramurekura, bamurambika hasi bariruka. Ubwo rero ngewe kugira ngo menye ko ari umusazi nuko nasanze yafashe umwenda arazirika mu izosi akanaganika. Agafata ijosi ry'umwana? Ijosi azirikamo umwenda, aziritsemo ikintu cy'igishumi akamunaga, aramuzamura. Burya batega ifuku niba ubizi. Aramuzamura. Birangije ndi ku ishuri ni igihe kirekire cyane. Ndi ku ishuri ndi ku munzani. Iyo turebye n'ubwo wavuze ko uri umukene, ariko turabona umutima wawe uri umukire, uramwenyura ugaseka, ariko ntawamenya ko ufite ibyo bibazo byose. Ibyo byishimo biri guturuka? Bituruka ku Imana twasenze ni Imana ikomeye kandi ishobora byose. Reka tubasuze tubifuriza ibihe byiza aho muri hose mudukurikira. Reka tubashimire ibitekerezo n'inama zitandukanye mugenda muduhereza ku nkuru tugenda dukora, tuvuga tuti amahoro y'Imana abane namwe aho muri hose mu buzima bugiye butandukanye mugiye murimo. Turazi neza ko ari abantu badukurikira baba babaye bafite agahinda kagiye gaturuka ku buzima babayemo, cyangwa se wenda mu bundi buryo bwari bwo bwose umuntu ashobora kuba ari hatishimye. Ariko reka tukubwire ngo wihangane, ubuzima bw'isi niko buteye, ariko igihe kirashyika ubuzima bugahinduka, Imana ikagenda ihindura ubuzima. Ntabwo isi nyine ni isi niko biba bimeze. Uyu munsi turi mu karere ka Kayonza, tuba twagiye dutembera. Murazi ko rero mu nkuru tugenda dukora barimo n'inkuru z'ubuvugizi, inkuru tuba dukeneye ko hari amaboko y'abantu badukurikira yagombye byibura kurambukira ku bandi kugira ngo babere umugisha. Nitwa Ismael Kayishema, kuri kamera dufite Theogene, ariko nanone imbere yacu murimo muhabona umumama usa nk'ukuze. Tugiye kuganira, akikiye umwana. Tugiye kuganira rero, natangiye mvuga ko isi hari ukuntu ibiteye nyine mu buryo butameze neza. Agiye kuduhereza amateka y'uyu mwana kugira ngo nanone muri kwa kundi mugenda mubera abantu umugisha, mumubera umugisha. Hari ukuntu waba ufite amata, hari ukuntu waba ufite imyambaro byo gufasha uyu mwana nyuma yo kumenya amateka abayemo. Ariko reka tubanze twakiriye mama kugira ngo atwibwire, hanyuma tunaganire. Mama, tuguhaye ikaze. Yesu ashimwe. Bayeho mu buzima butanyoroheye, kuba ndaha muri Kabarondo, ndi umukene. Mbere yuko tugera aho ngaho, mwatwibwira mwavuga amazina y'umwana mufite, noneho tukagenda tunaganira tumuganiraho, naho nga turasa kwanye. Umwana natoraguye yitwa Mugisha Mose. Namutoraguye mu isoko rya Kabarondo
mutoragura ari mu gitondo imvura imunyagira, umusazi amufite arimo kujya amuniga. Mugezeho numva umwana nteye agahinda, umusazi nkoresha uburyo bushoboka bwose ku buryo ndamwegera, mugurira imineke. Maze kumugurira imineke, namuguriye imineke ndayimuha, arayakira. Umwana aramufata aramwirukankana, amujyana mu mvura, imvura iramunyagira. Imunyagiye numva agahinda karanyishe kubera ko nanjye ndi umubyeyi nabyaye. Mugisha Amosi wamukuye ku musazi, mu by'ukuri niwe wamwise ayo mazina? Njye wayamwise kuko nta mazina yari afite, nabonaga nta mazina afite. Njyewe nkimara kumubona nahise mwita Mugisha Amosi. Umwana nahise mujyana kuri polisi. Mugejeje kuri polisi barambwira ngo nimujyane ku murenge. Ngeze ku murenge mu sosiyali sinabasha kumubona, subira kuri polisi. Nababwiye se ko ntoraguye uyu mwana murabona ndabigenza nte? Bo barambwira ngo heka umwana umujyane, uwo ni umugisha wawe. Umwana nabashije kumuheka ndamuzana, ngeze ku kagari naho ndamubereka. Barambwira ngo umwana mujyane, uwo ni umugisha wawe. Mu by'ukuri ndi umukene, nta kintu ngira, ndya nciye inshuro. Aho ndi ndacumbitse, ndakodesha, no kubona ikode birangora. Ariko kubera uyu mwana namubonye numva nteye agahinda, umwana nemera kumujyana. Mbwira Imana nkumva rero Mana, iyi ni intama yawe ntoraguye, ni Mose niwe ugomba kumutunga. Ni muri ubwo buryo namubonye. Murakoze. Umusangana umusazi nta bikomere uyu mwana yari afite? Ntabyo yari afite, ahubwo mfite impungenge yuko yaba yarakomerekeye mu nda. Ubwo rero nkaba nshaka kugira ngo nzamujyane kwa muganga bamusuzume, ariko mu ruhande rwanjye mbona nta bushobozi mfite, nta n'icyo kumurera, kandi nanjye umwana nkaba numva mukunze ntamurekura. Ndashaka kuzamujyana kwa muganga bakamusuzuma, nkareba ko hari ikibazo yaba afite. Mu busanzwe ufite abana bangahe? Mfite abana 4 n'abuzukuru 6, ariko abo bana nubwo mbafite barashatse mu rugo ndi kumwe na 2. Mu buryo bwo kumfasha ninjye wirwariza, mbese n'aka kana ndi kumwe nako hano mu rugo. Nta kintu mfite, nta n'ububasha mfite, nta n'ubushobozi. Ni ukurya nciye inshuro. Iyo ntabonye aho nca inshuro ndaburara. Ubu se ku munsi ukorera angahe mama? Ku munsi nkorera amafaranga 1000, ariko iyo ntabonye aho nyikorera ndaburara. Ukorera 1000 wakoze iki? Ndagenda nkakorera nk'abantu bakampa nk'ikiraka nkabakorera, nko gukubura, nko kuba nabakorera amasuku. Nta mutware ufite? Umutware wanjye ari muri gereza. Nta n'umuryango ngira, mbese muri make ninjye njyenyine. Mbayeho ndi imfubyi, mbayeho ntagira na mwene mama tuvukana. Nta muryango ngira, ninjye njyenyine, mpagaze njyenyine. Ubu se uwo musazi wasanganye uyu mwana n'ubwa mbere wari umubonye? Ntabwo waba warakurikiranye aho umusazi avuka se, kugira ngo byibura bizorohere umwana mu gihe yaba akuze kuzamenya n'inkomoko ya nyina? Kugeza kuri iyi saha ntabwo ndamenya aho uyu mwana akomoka, naho uwo musazi akomoka sindahamenya. Ubwa mbere mwari muhuye? Ubwo bwa mbere nari mubonye. Basi se iyo usubiye aho wakuye umwana, uwo musazi ntabwo umubona? Uwo musazi iyo mpageze ndamubona, ariko noneho mu kumubona kwe ampisha amaso, nta nubwo ashaka kugira ngo andebe mu maso. Arambona akiruka. Ko rero nkaba nsaba kugira ngo musabire ubuvugizi bw'ukuntu uyu mwana namutunga. Ubwo
icyakubwiye ko ari umusazi nuko yakubitaga uwo mwana nuko yamukuraga byari bimeze biti isura nyine yo kugira ngo umenye ko ari umusazi ubusanzwe yari asanzwe wasanze arwana oya icyatumye menya ko ari umusazi nuko kuwa mbere yamushyize muri kaburimbo wakajya amuryamisha muri kaburimbo ngo imodoka zimuceho abanyonzi baramuterura bamujyana kuri polisi bamugejeje kuri polisi abateye amabuye umwana baramurekura bamurambika hasi bariruka ubwo rero ngewe kugira ngo umenye ko ari umusazi nuko nasanze yafashe umwenda arazirika mu izosi akanaganika agafata ijosi ry'umwana azirikamo umwenda aziritsemo ikintu cy'igishumi akamunaga aramuzamura burya batega ifuku niba ubizi aramuzamura birangije ubwo nibwo yamufashe izosi akajya akaraga umutwe nuko namumwatse uyu mwana twamwitegereje afite igihe kingana iki ukwezi ko kurimo kwezi ntabwo namenya ukuntu yaba n'igihe yaba yaravukiye namubonye gutya uri umubyeyi ubyaye kanini ko watubwiye hari uburyo ushobora kuvuga ati uyu mwana byibura nshingiye uko akurura amata amaze nk'ukwezi nkurikije ukuntu yonka leta yagufashije iki rero nyuma y'uko wabwiye ikibazo cy'umwana reka ariho tusa nk'abagaruka turasa no kugukomeza nta kintu bari bama bo barambwiye ngo ningende mbe mufashe ngo bazakusanya ibyo kumuha kuva umufashe haciyemo igihe kingana iki ibyumweru 2 bishize nta kintu leta iraguha nta kintu bari bamuretse kwa muganga nibo bampaye amata abana nk'aba bakenera hamwe n'amata y'ifu ayo bagwaye n'ibyo ukoresha cyangwa ubundi buryo waba warabigenje ukabanafata n'ideni kugira ngo urebe ko abona amata nabanje gufata ideni ahantu noneho maze kurifata ubwo muganga niho nagiye kwa muganga ndabibabwira mbereka impapuro nkuye ku murenge birangije ubwo nibwo babashije kumpa ayo mata niyo ndimo kumuha ubu ngubu ariko ibyo deni sindaryishyura wafashe ideni ringana gute nafashe ideni gufata ideni rya teremusi kugira ngo mbone uko ndajya mushyuhiriza amazi irindi deni ni iry'amata ahantu nayafataga muri alimentation naho ryahagaze 5,000 ariko ubwo nkaba nteganya yuko Imana nimfasha nzayishyura ubonye leta rero ikubwiye ko umwana azakubera umugisha ubona nta kintu bagufashije utekereza ko umugisha wawe uzava ku Mana wumva nk'umugisha Imana yaguha ubuhe biturutse kuri uwo mwana umugisha Imana yampa nuko Imana yandemye ikabikimbeshejeho yankurize uyu mwana kandi kampa naho kuba sinkomeze kuba mu kode hafite n'ikintu kimbeshaho wizeye ko uyu mwana ko kazakubera umugisha azambera umugisha cyane kuko ni isezerano ry'Imana gute isezerano ry'Imana Imana yasezeranyije 2008 imbwira ko izampa umwana w'umuhungu ari nawe uzambera umugisha nk'utubwira umunsi utoragura uno mwana witwa Mugisha Amosi utubwire se abantu bari bafite ayahe marangamutima kubona umusazi afata umwana akamuzirika mu ijosi akamukura muri kaburimbo hari abakire bari bari aho ngaho abagendaga mu modoka hari n'abafite inzu z'ubucuruzi bakurusha ubushobozi aho ngaho bari bari aho ngaho hari n'abafite ubushobozi bw'inzu wabonaga batamufashe ariko byibura abantu babirebaga ibyo biba ntibabashe gufata uno mwana wabonaga bameze bate nta bantu bishoboye abo bantu kuba baranamugeragaho ntibamukoreho nuko nta sezerano rye kuba Imana yari yarambwiye ngo izampa umugisha ku mwana w'umuhungu njye nakekaga yuko azava ku banjye noneho kuwa kabiri mu gitondo imvura yari yarayigwa igwa ari nyinshi cyane birangije niho nahaswe kujya mu isoko nta n'ikintu cyari kinjyanye rwose njyewe ndazamuka mfata umutaka nditwikira ndagenda niho nahise mbona uyu mwana
itambwira Imana ntese Mana uyu ni wa mugisha wansezeranyije maze maze kumbwira ko njyewe mufata nkamwita amazina. Ribu niyo yambwiye ngo nimwita amazina, nahise mwita amazina kuko urabona Mose yatoraguye ku gashanga. Ubwo rero nanjye uyu niwo nitoraguriye ku gashanga, nuko namwise Mose. Mama, ni ukuri Imana iguhereza umugisha. Ubusanzwe uri umunyamasengesho, wizera Imana cyane, ndasenga cyane. nk'aya magambo ujya ukunda kwatura kuri Mose wawe y'umusengero? Iyo musengera mwaturiraho ko azambera umugisha, kuko azambera umunyamugisha umwana wanjye, Imana ikamuzamura mu ntera akazaba umusirikare. Akazaba umusirikare. Iki se umusirikare? Umusirikare ntuzi yuko arwanirira igihugu, kandi noneho akazaba n'umunyamasengesho. Mose akazaba umusirikare akaba n'umunyamasengesho icyarimwe cyane rwose. Mu busanzwe se mu bana ba hari umusirikare urimo? Ntawe. Kuki ubyifuza kuri Mose? Kuri Mose igituma mbyifuza nuko abona byaye nta wabaye umusirikare nta n'uwabaye umunyamasengesho, ariko Mose akazambera umugisha, akazaba umusirikare kandi akaba umunyamasengesho, akaba uw'igiciro ku Mana. Rero hari abantu barimo badukurikira babonye kino kiganiro, n'iki wabisabira? Abavandimwe ndabifuriza amahirwe, ndabifuriza amahoro ku Mana, ndabaramukije mu izina rya Yesu. Njyewe ikintu mbisabira ni uko bamfasha kuri uyu mwana. Ndi umukene, nta kintu ngira, ariko nkabona ko umwana wanjye bagira ikintu bamfasha, umwana akabona ikintu kimutunga. Ikindi cya kabiri, n'inzu mbamo ndayikodesha, no kubona ubukode birangora. No kuri uyu munsi wa none yambwiye ngo niba utabonye amafaranga yanjye uba ushaka ahantu ho kuba. Ariko kubera Imana nizeye, mwagira ikintu mumfasha rwose mukantabara, kuko nta handi hantu ho kuba nabona. Ubu ni ukuvuga ngo utabonye amafaranga yo kwishyura inzu, wowe na Mose watoye murasubira hanze? Twasubira hanze, ariko Imana ntago yabyemera. Ntago Imana yabyemera, ariko kuba naramwitoraguriye se ku kagezi, Imana yakwemera yuko njya nsubira kuri ka kagezi namutoraguyeho? Oya, ntago mbishaka. Inzu yishyura angahe mama? Yishyura 10,000 amezi 2. Ukwezi kumwe ni 5? Ukwezi ni 5. Wabagiyemo amezi 2? Ni amezi 2. Rero amezi 2 nta hantu mfite nyakura, n'ibi bibazo by'uyu mwana wanjye, no kugira ngo mbone amata yo kumutunga, Imana mfasha. Ubu nta gihe ujya uburara? Cyane, ndaburara kenshi. Ndaburara kenshi bihagije. Iyo ntabonye ikiraka se narya iki? Ko nta n'umuntu wabimpera ubuntu. Ko twabonye sino mweza n'abaturanyi banyu bafite ibihingwa, ntabwo hakiri wa muco wo kugaburira abantu bashonje? Wa muco muri Kabarondo ntubamo. Ntago ubamo rwose. N'ibi bishyimbo mureba ni ibya nyiri iyi nzu, ntabwo nakoramo. Umaze igihe kirekire mu myaka y'ubuzima bwawe uburara? Cyane. Ndi ku ishuri ni igihe kirekire cyane. Ndi ku ishuri ndi ku munzani. Iyo turebye n'ubwo wavuze ko uri umukene, ariko turabona umutima wawe uri umukire, uramwenyura ugaseka, ariko nta wamenya ko ufite ibyo bibazo byose. Ibyo byishimo biri guturuka? Bituruka ku Mana. Imana twasenze ni Imana ikomeye kandi ishobora byose. Nagiye gusenga, Imana irambwira ngo ndaje nkugaburire kandi nkuhaze, ntuzaburara ntuzabwirirwa. Nari umuntu mutoya cyane, upima nk'ibiro 30, ariko ubu ndapima ibiro 70 kandi mbwirwa nkaburara. Tabyemera?
bagomba kubyemera kuko burya Imana ntibagomba kubyemera, ariko Imana y'ibibizi. None se wabonye aho umuntu yirirwa atariye kuva mu gitondo akageza nimugoroba nta kintu yariye kandi umutima ukanezererwa? Bibaho cyane kuko iyo wavuganye n'Imana iby'Imana yagusezeranyije ngombwa bisohore. Rero ntekereza ko uwo muntu watse uno mwana ari umusazi, n'ubundi na mbere hose yari umusazi, ntawavuga ko yaba umusazi ari uko abyaye. N'icyo wabwira abagabo n'ubundi kuba umugabo ashobora gutinyuka umusazi akamutera inda, yanamutera inda ntazakurikirane ko yanda yateye yakuze cyangwa se ikanavuka? Ikintu nabwira abagabo ni uko bakwihangana bakajya bareba n'uwo muntu bagiye gufata ku ngufu, bakareba umuntu ufite ubwenge, ntibapfe kuyorera abasazi babonye bose. Kandi none igikurikiyeho ni uko abasazi nta mugisha wabo, ahubwo abafite ibirwara byinshi agomba kumukoyoreramo, ku buryo na bya bisazi arebye nabi nawe byamufata. Ni iyihe mpamvu umuntu w'umugabo ufite ubwenge ajya gufata umusazi kandi abantu bazima bahari? Bagabo nimwihangane, mujye mureba n'uwo mukoranya imibano mpuzabitsina. Mujye mubanza murebe uwo mugiye gukorera ibyo bintu uwo ari we, mubanze mushishoze, mumenye n'umwana ugiye kumutera iyo ntanga, uzamenye n'ibyo ugiye gukora ibyo ari byo, kuko uwo mwana azandagara. Ese kuki n'ubundi Imana yemera ko umwana avuka mu buzima nk'ubu ngubu bugoye? Aba ari ukugira ngo yanzahare yababaye nayo itabara. None se ubusara yabyaye amaze igihe kingana iki atagira umwana? Imana yabonye yuko ngiye gusazira nshaje, mfite imyaka 59, umwana wanjye wa bucura afite imyaka 19. Ubwo rero Imana yararebye ibona nkeneye n'umwana w'umuhungu, ibasha kumpa Mose. Abagabo mwihangane rwose, mujye mubanza murebe n'ibyo mugiye gukora ibyo ari byo, n'uwo mugiye kubikorera uwo ari we, murebe n'uwo muziranenge mugiye kwandagaza ku musozi atazagira kiramera. Nk'uyu munsi wanjye ni uko ari Imana yamunsezeranyije kugira ngo mubone, ariko hari benshi bahura n'ibyo bibazo ntibabone ubatabara bagapfa. Mama, turagushimiye, wihangane, kandi turifuza ko umugisha Mose azakomeza kuzamuka akaba umunyamasengesho, akaba n'ingabo y'igihugu. Birashoboka cyane, twabonye ari akana keza cyane. Murasa ahubwo wagira ngo uwo musazi hari wenda mugirana n'amasano. Nta kintu mfana nawe, nta nubwo muzi rwose. Nababwiye yuko navutse ndi ikinege, nta mwene mama ngira, nta n'umuryango ngira, mpagazeho njyenyine. None se kuba leta we yo yarakwirengagije byo ubibona gute? Ubwo ntabwo nzi ikintu bagitekereza. Ejo nabashije kujya ndababwira ngo umwana ko nta mata mfite yo kumuha, murabona bizagenda bite? Barangije barambwira ngo genda turacyabyiga. Ubwo rero ntegereje ubushake bw'Imana. Nta n'uwagize impuhwe se akore mu mufuka ku giti cye adakoze mu ngengo y'imari ya leta agira icyo agufasha? Ntawe, uretse umupolisi umwe ni wamaye 200 yonyine. 200 yo gutega igare gusa. Muri ubwo buzima rero munsabira ubuvugizi n'umubyeyi wacu Perezida Kagame, areba ukuntu yantera inkunga, kubera impamvu z'uyu mwana nta hantu mfite namwerekeza, n'inzu nyirayo ambwira ngo sohoka. Areba ukuntu nanjye yamfasha kugira ngo ndere Mose wanjye mugisha. Mama, urakoze rero, turagushimiye, kandi nyine ibi ni bigaragaza umutima ukize. Ibi ni bigaragaza umutima ukize, kwemera kuza kubana no umwana no mu buzima nk'ubu ngubu. Twabonye ahantu Ubaye, twageze mu nzu, twabonye ko bimeze, ntago bihagaze neza, ariko kwemera kwakira umwana ikivuga ko nyine uza agaciro k'umuntu kandi n'Imana yagukoresheje.
reka tuguhe umwanya usenge kubera ko uri umunyamasengesho usengera abantu icyo umutima ukuyoboraho aricyo usengera tunasoza. Imana nziza, Imana ifite ubutwari n'ubushobozi, Imana y'amahoro, samba itarumba giti cy'inganzamarumbo, ndagushimye ndaguhimbaje, ngushimiye neza yawe, ngushimiye imbabazi zawe, ngushimiye ko uri umukozi w'umuhanga, uri rubasha, uri itangiriro kandi ukaba n'iherezo. Nyemerera rero muri kano kanya ngushimire ku bw'aba bene data bansuye. Ndagushimye wabarinze ubarindira mu rugendo bagenze, ndagushimye kuko bagenze mu nzira ntibahure n'igisitaza, ukabarinda umwanzi Satani, ukabarinda imyuka mibi. Ibyo ndabigushimiye mu izina ryawe Yesu. Mwuka wera w'Imana ukomeze ubane nabo, nkweretse abarushye n'abaremerewe, nkweretse imfubyi n'abapfakazi, nkweretse abarwayi barwariye kwa muganga, nkweretse aba mu nzu y'imbohe, nkweretse abadafite shinge na rugero. Uwiteka Imana ubasange muri uyu munsi. Nyagasani Imana ni wowe niringira kuko nta wundi wo kwiringirwa. Ni wowe ushobora byose, ni wowe uhindura ibyanze guhinduka, ibyari imisozi ukabihindura amataba, ibyari ibibazo ukabihindura ibisubizo. Nyemerera rero mushimire kuko uri Imana ishobora byose, uri rubasha, witwa ndiho kandi uzahoraho. Haleluya. Papayi uri mu gihugu cyo mu ijuru, ni wowe twiringira kuko nta wundi twakwiringira, ni wowe ushobora byose. Ibyari ibibazo ukabihindura, ibyari amaganya ukabihindura. Nyemerera rero ukora imirimo n'ibitangaza. Aba bene data bansuye, ubagenda imbere bakugenda inyuma, ubabere shoferi bakubera umugenzi. Kandi Uwiteka Imana nkweretse iki gihugu cyacu, dore cyugarijwe n'icyorezo, ariko Nyiringabo Imana ndakwinginze kugira ngo uturinde udutwikize amahema yawe, udutwikire data, utwoherereza abamarayika bawe batugote. Data mwiza, nta wundi wo kwiringirwa. Ibyo mbigusabye nize umwami wacu Yesu Kristo. Akoze. Mama ugira telefoni, tanga nomero ya telefoni. Mfite telefoni n'inomero zayo ni 0786 686 Mwazisubiramo? 0786 Murakoze cyane. Ndabashimiye rero, Imana ibarinde kandi bahe umugisha.